Ikintu nabwira ribu abantu bamwe showbiz bazi uko ikora kuko banayikora bagende nyine kuyahandi abo ndetse yanateye n'imbere irimo n'amafaranga no kurusha nahanga irimo n'abaturage bayumva kurusha natwe ariko twege bayikora biragaragara ko sometimes turarengera tugasanga nyine twakoze ibyaha kandi twari twaketse ko wenda turi gukora showbiz ikurikije amategeko tugende nyine kuyahandi tubona so rero mu gihe twege tuyikora byatunaniye mugende mutwigire mwicare mushaka abantu b'abajene nabo bakore research ku ma showbiz y'ahandi hantu kuko showbiz nyine abaru nukuvuga uri muri showbiz batakuvuga nago waba urimo wafite ibindi bintu ukora muri showbiz nukuvugwa kandi nago uhora uvuga ibintu byiza nago bazagufata uri kunyara ku muhanda ngo bange kubivuga ngo wa mustaranye ku muhanda kugira ngo uwo mustar atajya muri ribu noneho mumenye n'ibyo umuntu yakora nyine yavuga ku muntu bikaba ari icyaha nyine ndikumva mwanyina mukabitwandikira then mukabidushyira hariya tukabisoma tukamenya ngo rero ahanganza njya mba narengereye ahangaha nibyo ndi mu murongo wa nyawo kubara yuko twegaraje hari gihe uvuga ikintu warigeze kucyumva nyine muri showbiz yo muri Kenya yaheyo kandi ukabona bobo nta ribi ukagira ngo wenda ahanga byaguhira so rero ndikumva mu gihe twe byatunane kwiprograma ngo twumvikane muri showbiz tuyikora igomba gukorwa icyo kintu mugenda mu kitwigiraho kabisa cyane ko ibirego bimaze kuba byinshi abantu bashyaga showbiz bose bari nibashira muri gereza se bizagenda gute ubwo sizabe gihari kandi mwibuka ko showbiz itunza abantu hari abantu bitunza bino bintu hari urubyiruko nyine ruri busy muri ibyo bintu ruri kubikuramo amafaranga rutari kurekara mu bukene